leka nongere ngusuze kandi ngo ikaze nizere ko komeje kumererwa neza cyane mu bice bitandukanye by'isi uhereremo kabisa ndagushimiye cyane ko ngiye gufungura ikiganiro hanga ko ibaryo nyonza Talk Sports ibyo gacuga komeye cyane hanyuma nago ndakoze gutinda reka dufata iminota tuganiye gato ya kuri Manchester United di ku match bari bakinye ku mugoroba mwoka byaramwe reka ntangire mbwira ngo ikipe byafashe irangi ari match ya Carabao Cup wakiraga ku mugoroba rero na kipe ya Manchester bakiraga kipe ya Charlton akaba rero ari umukino waje kuza kurangira Manchester itsinze ibitego bitatu kubusa n'umukino Manchester amaje mwiza mu Tim Hutton ni Tom Hutton ibikira muri central defense hari magoye wari wagarutse fatanye na Sandro Martinez Tara Marasa ari bumoso Diego Dara ari buryo Midian ya Scott McTominay na Fred imbere yabo hari umupeti twa Kobe Boateng Maino ndashaka kumaza kuza kumwitondera ndaje ndaza kumubwira mu kanya gato amaze kuza kumva ibye ibumoso hari Alejandro Garnacho iburyo ari Anthony rutaza muri Anthony Eranga urumva no kugondoza zihagaze baza koza gusimboza Wanabisa kanjije mu kibuga Casemiro njije mu kibuga Marcus Rashford njije mu kibuga Christian Eriksen njije mu kibuga ndetse na Facundo Pellistri naza kuza kwinjira mu kibuga skuri match Manchester yari ifite abakinnyi bayo nta numwe wabiraga kabisa bari ku bench bameze neza cyane iza kuza rero gutsinda ibitego bitatu byose kubusa ni bitego witwa Anthony Martial witwa Marcus Rashford yaje kuza gutsindamo ibitego bibiri ndetse n'ikindi cyatsinzwe na Anthony kiza cyane byukuri gusa ku ruhande rumwe narabwiye ngo iyo Marcus Rashford yatsinze iyo Marcus Rashford yitwaye neza ibintu biba ari amahoro ibintu bari uburyo abari umuryoshyo bari ibyishimo mu bafana equipe ya Manchester kuko nk'abari ibyo match ku mugoro wabonye ko Rashford yatsinze igitego bya rutahizamu kandi like bishingiye ku bushobozi bw'abakinnyi n'abakinanaga ariko kuri passe nzaba muherezaga nka passe ya mbere ku itego cya mbere yitwa Rashford yatsinze yari umupira mwiza cyane yarahawe n'umuvandimwe wari yabita ni Facundo Pellistri I think ya ni Facundo Pellistri uyanyuje umupira mu bantu akaweza Rashford akadepoza yitonze icya kabiri passe exterieur ya Casemiro iragenda isanga Rashford arawukaruma abo depoza mu izamu nta kibazo kimwe kirimo nibaza ko habayemo uburyo bwiza nyine bw'abakinnyi bagenze bakinanaga no kugira ngo bimworohere no kugitike ni hanyine mbona kugira ngo ikipe yose kugira ngo ikipe y'umupira mu gutsinda abaho teamwork hagiye ko mukiri kugitike kugira ngo agikira bikoraho byagorana cyane so ni ekipe rero iza kuza gutsinda ibitego bitatu byose kubusa akari ari match ya kimwe cya kabiri cya Carabao Cup wajyaga ni ikipe yo mu kiciro cya gatatu mu gihugu cy'Ubwongereza ni match abereye Old Trafford ariko bakubwira ko n'ikipe ya Charlton abafana bagera ku 900 bari bavuye kwa Charlton baje kuza kureba ino match y'ikipe yabo kabisa baza kuza guhangana n'ikipe ya Manchester kugira ngo rero ko byaza kuza kuvamo kabisa cyari ikintu cyiza cyane ku bafana bari baje OT uko naga kenshi baza OT akaba rero arashize imyaka igera kuri 76 ino ekipe ya Charlton iheruka gukina iri mu makipe ane ya mbere ya muri Carabao Cup imyaka 76 itambutse Manchester rero ntago bigize baborohera ibana yabatatse kabisa ibarya 3-0 bari muri barataha yari match yarimo ico nshaka kukuye cyari kirimo ni bijyanye na n'abakinnyi twabonye bashya muri equipe ya Manchester United bagarutse bari muri performance ziri ku rwego rw'ejo cyane first of all itego cya Tsun Anthony umve ko cyari class ntago najye ntagiye hamwe n'uza cyase ntagiye ntakibabwiye ko cyari class mpere mwiza cyane aho na Fred mu kibuga gati afunga baro ari kontrola adepoza deuxième poteau ubundi ibingibi n'iryo tego numva rimwe agatsinda kabisa iyo nta pressure afite ibitego nk'ibi ngibi baritsinda yaho utiye umupira mu nguni uragenda nta muntu agombaga kugikina kuko nuko nawe ufite ubushobozi bwo kuba yawukoraho umupira uteka mu izamu cyari kimwe cya mbere cyiza cyane ubonaga ko Manchester rwose yari ku rwego rwiza cyane muri iyo match hanyuma icya kabiri nari kubwiye cyatsinze ni twa Marcus Rashford icya gatatu n'umwe nacyo aba ariwe ugitsinda ni match kabisa yari ya like nakubwira ngo yari iri ku rwego rwiza cyane kandi rwa Manchester kugira ngo bari ko bakomeza kuguma muri mudu nziza uburyo bwa bw'imikorere mudu ya ekipe spirit ekipe bigende neza cyane nkivuga cyangwa ngiye kuvuga ku buryo abakinnyi bitwaye muri uyu mukino nashaka guhita mbihuza n'abakinnyi bakiri bato cyane twabonye muri ekipe ya Manchester United urumpiti twa Kobe Boateng Maino ku myaka 17 ni match mbere yakinnye ya Manchester United nyuma yuko yasinye amasezerano ari professionnel ejo bundi mu kwezi kwa gatatu kumwaka ushize nibwo yasinye amasezerano ari professionnel ekipe y'Academy Mundi asanzwe akinira U21 ekipe ya Manchester United akaba rero ari umupeti kabisa wakinnye match ya mbere iryoshye cyane urumva we kuza mu kibuga asanga Alejandro Garnacho amaze kuba promoted ku myaka 18 nawe akaba yari match yari yabanjemo mu kibuga ku mugoroba ukahakaza Facundo Pellistri ku myaka 21 nawe waje no kuza gutanga assist muri match kabisa twongeye kubona exposition y'abakinnyi bakiri bato cyane ekipe ya Manchester United bikorwa n'umutoza witwa Erik ten Hag ni ikintu cyiza cyane nimaza ko tuzakomeza kuza tutegeza kuri umutoza kugira ngo abidufashemo mu kutwika izindi impano z'abakinnyi n'ekipe ya Manchester yifuza
ariko kujya ku isoko ukajya kuzana abakinnyi ariko nanone hari gukora production za academy ukazizamura ubundi abatoza nk'abangaba akenshi nanirwo bakunda kugora amakipe cyane ubango nk'urugero niba kuko abantu bari byo match mwari byo numpiti enda sinzi mbe nibizo koza kwabwira ibyo neza ariko nanyama babwiye ngo numpiti witwa bamwita Kobe Mino ku myaka 17 y'amavuko ni production ya academy ariko yahanyuze igende kuko mbere ko azamara academy ikipe ya Manchester United yarangiye yaje avuye muri muri academy ikipe yitwa ngo ni Sheldon and Gatley Juniors ngo ni kwa kuri nyine usanga hari utudemi turi ngo ku muhanda cyangwa se ndutukunda ukore ko tutarashinga imizi nyine reka ngwe nk'urugero APRFC fit academy kugira ngo nibyumve neza sibyo noneho na shining igira academy ikipe yitwa shining mayiz igira academy nubwo ngo ikipe yitwa shining ntago igira ikipe mid division ntago you know ishobora gukora mu petit akaba mwiza yaba mwiza Manchester United APRFC mutwara ye niko byagenze kuri mu petit rero bitwa Kobe Boateng Maino ntago yatinze muri ikipe cyazanaga ntago yaramaze ikinini mu ikipe ya Manchester United kuko yaraje bahitamo mu kishya muri academy bamaze kumushya muri academy nyuma y'igitoya cyane ahita ahabwa professional contract ariko mu by'ukuri akinira U21 ikipe ya Manchester United abantu bajya bamubona mu kira bakiri batoya cyane bari babizi ko Manchester City mu midfielder uri class akina nka numero 10 ariko no mu midfielder uri class bya 5 mu petit yari mu kibuga ngira ngo hari nka hari mu commentateur bigize ku kogeza match ya Manchester United ya U21 bacyana Brighton muri ino season kabisa uyu ni mu petit kabisa ruhagaze neza cyane ni umuntu wabuze ko Manchester ifite undi mwana ugomba zaryana mu gihe kiri imbere cyane so honyine kuko no mikino ya FA Cup y'abakiri batoya bakiri ikipe ya Nottingham Forest ejo bundi kwezi kwa gatanu ubundi ni umwe mu bakinnyi bari bazonze ino ikipe ya Nottingham Forest y'abakiri batoya cyane kabisa ku buryo ntiyatagira igihinduka uyu nguyu rwose mwitegure ko ni umwe mu bazaba inyenyeri mu ikipe ya Manchester United nuko Manchester ni ikintu kizabamo uburyo akinamo nyine position y'uno mpeta uburyo akina ariho haba Christian Eriksen niho haba Bruno Fernandes kuri bya gorana guhita abona nga ahantu amene yaba gihari kuko nk'ubu ngubu kugira ngo abone umwanya ntabwo abantu bakinnyi bombi bari barimo baruhukijwe kugira ngo abone umwanya wo gukina ariko ni umwe mu mapeta twabonye ko United ifite impano nziza cyane kabisa umbafana mu Manchester ubyumve kandi ubyemere yavutse mu 2007 by the way yavutse mu 2007 vuga cyane ahantu hitwa ngo ni Stockport uri kubyumva niho yavugiye kabisa akaba ari uko byari bimeze ku mugoroba Manchester baza kuza gutsita ibitego bitatu kusa n'izi mpano tuzabona nziza cyane kabisa niba nibaza ko bazabiye nyine mu gihe kiri imbere byo mu byitega kabisa akaba rero na Ten Hag yavuze imbere y'imatch ko yarakwiriye kumuheza umwanya agakina abakinnyi mu nkaba Bruno Fernandes yari suspended Donny van de Beek yari ikibazo kivune akaba rero wari umwanya mwiza wo guheza mu mwanya uno mpiti kabisa wavukiye Stockport kugira ngo yigaragaze akaba rero yabaye umukinnyi w'umunani wa Manchester United ubaye promoted under Ten Hag sibyo ngo naba abaye umukinnyi w'umunani ubaye promoted cyangwa se uhaye match ya mbere na Ten Hag kuva mu ikipe ya Manchester United kabisa akaba yagaragaje potential nziza cyane ku mugoroba tugomba gutegereza tukareba uko bizagenda niba nabo yazigaragaza cyane nkuko naba Alejandro Garnacho bamaze kuba abastari bamaze kwigaragaza cyane tugomba gutegereza tukareba uko bizagenda yitwaye neza cyane kabisa ntabwo twabitsindaho byari byiza cyane kuri we so felicitation kuri we felicitation kuri Manchester cyane cyane ko felicitation ku mutoza ikipe ya Manchester United ukomeje kutweka abandi bakinnyi kandi beza Manchester ari urumva hari ikintu cyo kuza kugaragaza umukinnyi puri kumugaragaza gusa cyo kikaba kimwe ariko nanone akaba ikintu cyo kugaragaza ko uwuzanye hari urwigariho kandi rwiza sibyo icyo ni cya kabiri so Manchester imaze kutweka ko uno mpeti uwo bazanye ari ku rwego kandi rwiza kugira ngo akomeze gufasha ikipe ya Manchester United so ikindi ntagira nkarengeje ngo kuri match ikipe yamani ku mugoroba ni ukongera kugaruka mu kibuga abanjemo kapiteni wa Manchester United bamwita Harry Maguire yongeye kugaragara mu kibuga ku mugoroba kabisa yabanjemo ni ikintu cyiza cyane kabisa twari dutegereje kongera kubona akaba rero ubushize yaratubwiye ko ashaka guhanganira umwanya yatubwiye ko ashaka guhanganira umwanya muri ikipe ya Manchester United ntagashaka gusohoka ngo agende akaba rero nyuma yo gukira ku burwayi bavugaga ko yari afite amazi kuva mu gikombe cy'isi no mu kapo rero akaba yongeye kugaruka muri match ubundi hari amazi iminsi yitabazwa Rukshaw muri defense equipe ya Manchester United n'umuvandimwe akajya ku Rwanda ariko kuri match ya Carabao Cup yari kumwe na Lisandro Martinez muri defense equipe ya Manchester United nta makosa menshi bakoze ndetse kuko nta gitego kuko batsinzwe ubundi defense itatsinzwe igitego nta hantu bwo kwiri guhera uyishinja amakosa iri kese na gitego babatsinzwe nta hantu bwo kwiri kubahera ubashinja amakosa akaba rero no ku mugoroba kabisa bigaragaje neza cyane baza kuza kubyitwa mu neza imeto yose barekena ndetse baranayirangiza ni ibintu byari byiza cyane ku mugoroba ntabwo twabitindaho match indangiye nta makosa bakoze so felicitation kuri we rero reka tubeko biza kuza kugenda ngira ngo aganda cyemo ku kitwa ESPN yavuze ngo no kuri match ya Bournemouth numvaga meze neza cyane ati twakine dukira Bournemouth byari byiza cyane ati ariko kubwa amahirwe makeya maze kugaruka
gikombe cy'isi nagize uburwayi ati mu gikuri ati byarangoye cyane mu cyumwe nka kimwe cyangwa bibiri atari ku ngondo bavize neza cyane rero ati dufite aba center backs beza cyane muri ikipe yacu ari competition iri ku rwego rw'ejo cyane atari ko nzakomeza gufightinga nzakomeza guhangana mpaka mbonye umwanya wanje merita wo kuba nakinira ikipe ya Manchester United ibihuwa byashakaga kumutwara mu Aston Villa ngo byo twamaze kubikoraho twasanze ntacyo na kimwe kirimo twasanze nta kuri kurimo ni umusore u Manchester ashaka kwikura kano kanya ndetse ni umusore n'udashaka kuba muri ikipe ya Manchester United nubwo bamugira inama naho zamona Rio Ferdinand amugira inama ubwati nyamara kwire kubyumva ukwire kumva ko nibitabona umwanya wo gukina muri Manchester mu defense nkawe we ekipe y'igihugu bwongereza ukwire gusohoka kagenda so nta gakeke kine gutekereza kujya kano kanya rero hagashaka gusohoka ngagende ndetse yanabigaritseho avuga ko ashaka komeza guhangana umwanya muri Manchester United so tuma gutegereza tukareba uko bizajya bigenda so nguko uko byari bimeze ku ekipe ya Manchester ku match bakinaga ya Carabao Cup ku mugoroba wenda kugira ngo menye neza uko ngiye guhita bikuraho icyarimwe wenda za Carabao Cup zitwara rimwe reka tugaruke no ku yindi match abaye ku mugoroba rero ya Carabao Cup tumenye ko tuza kuza kubigendana mbere yuko tuza kuza kuva tukagenda ikipe ya Newcastle United batsindaga Leicester ibitego bibiri byose ku busaye nanone yari ni match nza cyane kandi ikipe ya Newcastle kabisa bihanangiza ikipe ya Leicester ibitego byasinywe na Daniel Bam ndetse n'umuntu witwa Jorginho byari bihagije cyane kugira ngo ifashe ikipe ya Newcastle United kuza kwikora imbere ikipe ya Leicester City yari match toshye cyane gato yari of course yari kimwe cya kabiri kimwe mu bintu bitari byoroheje no match ni kwa ikipe ya Newcastle nubwambere bari bageze mu kino kimwe cya kabiri cy'ishukirishanwa irye ryo ryose mu myaka 18 itambutse niyo mpamvu bari bakomeje ibintu umva ko bashaka gutsinda ikipe yeretse kuburyo baza kuza kwigaragaza cyane kabisa so ni kaso rero iza kuza kubikora ku nsinzi ibitego biri kusa rero First Domestic Cup semifinal ya Newcastle mu myaka 18 ishize imbere mu gihugu nicyo gikombe bashaka kujya mu mikino kimwe cya kabiri nibura mu myaka 18 itambutse niyo mpamvu nta kujenjeka kwa rwari kabisa akaba bari bitwaye neza cyane imbere ikipe ya Leicester bahetse ibitego biri kusabana irusha cyane mu gikuri Newcastle yibyina n'abakinnyi yari yabanjemo ntabwo yari yajenjetse cyane kuko nk'izamu rya Newcastle ku mugoroba ryari rihagazemo wa munyezamu wa kabisa usanzwe ukora twa Nicki Pop barafite Fabien Sachet ndetse na Steven Batman Black se bafite Danny Bam ibumoso Kylian Tapie kapiteni rari buryo Bruno Guimaraes Joe Willock ndetse na Shane Longstaff Miguel Ramiro Cole Morrison ndetse na Jovelinto bivuze ngo nta kujenjeka kwa rwari ku mugoro w'imbere ikipe ya Newcastle kabisa cyane ikipe ya Leicester City akare baje kuza kubona nanone insinzi ibitego biri kusa yabaye kujya mu kindi cyiciro cyo kintu kiza cyane kuri bo ndetse no ku mutoza wabo kabisa kugira ngo barebe kwa bakomeza kwandika amateka muri ikipe ya Newcastle United so kiza cyane ntabwo twagomba kuza akwirenza ingo igitego cya Jovelinto ndetse na Daniel Bam bika rero aribyo byabahesheje insinzi imbere y'abafana bagera ku 52 bari baje kuza kurema ikipe yabo ikora amateka urumva imbere y'abafana 52 bari baje ku ikipe yabo ikora amateka kabisa akaba rero ari ukuganiriza zihagaze muri match za Carabao Cup ku mugoroba ngo rero nuko bimeze nyango uyu munsi izindi matches zihari ni Southampton igomba kuza gukina ikipe ya Man City ndetse n'ikipe ya Nottingham Forest igomba kuza gukina ikipe ya Wolves kabisa bakaba rero bagomba kuza kwitoramo ikipe zaza kuza kugira kimwe cya kabiri nazo bundi zigata zibona uko ziza kuza guhangana mu mikino ya kimwe cya kabiri nuko bya bitere kuri matches zo ku mugoroba nibaza ko report nuko imeze ubwo no sasa nibwo tumaze kugaragaza report y'uko byagenze ku mugoroba nibaza ko kano ka tugize abantu no sasa reka dufungira ngano tuze kuza kugaruka twinjye mu makuru noneho sasa akomeje kuvuga yose noneho muri rusange mu mikino ndagushimiye cyane ko mvishije ikintu kiganiro abatari ko subscribe na gusa kugira ngo ikore karukanya kugira ngo tuzajya hagiye ikiganiro kimwe kizajya kigucika ngaho kwibera inyonza Talk Sports intego yacu ni ukuzana nibura subs 10,000 umunsi mwiza cyane namukanye mu kiganiro gikurikiraho.